nshuti bakunzi ba Precision TV ndabasuhuje ariko kandi mbararikira kujya mukurikirana ikiganiro The Vision kuri Precision TV. Byukuri nabwo ibyo byo wenda ruvuga ibyo byo kuri pe. Hari umuntu uhura n'ubukene ariko akabuvamo. Ariko mu kubuvamo hari ubara mufashishe. Ko nago abura umurara ntugira ukugarura kubwire ngo garuka uce muri zinzira kugira utere imbere. Mu kiganiro The Vision tuzabasha kurebera hamwe ibijyanye n'umuco ndetse n'ubuzima rusange tubamo bwa buri munsi. Mva musaza, sibyo? Nawe uradufasha utubwire ongereho. Nuvanga ibiyobyabwenge byo ni byinshi n'izo ndazi bazinimo mukobonye. Urumva? Nuvanga ibiyobyabwenge byo ni byinshi. Wowe icyo usabwa kugira ngo ubane natwe muri kino kiganiro The Vision 5/5. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri YouTube channel ya Precision TV. Njye uzajya ubagezaho ikiganiro The Vision nitwa Even Ndayishimiye.